Aha, Miss Element, ese wabwiye Ere ko mukunda nyine? Arabizi? Yego, narabimubwiye, gusa yaramborotse. Wari ufite nimero yiwe? Yego, narayishakishije paka nyubonye, aramboroka n'isani turavugana. Yego. Yakuborotse ariko mwarabanje kuvuganaho? Ah, ntabwo twavuganye. Urumva naramwandikiye WhatsApp, mwohereza amafoto yanjye, ndabimubwira nyine, mubwira ko mukunda, mubwira nyine, ndamwibwira. So, Akurebye atereka reka ntabwo byavamo, none n'ubu uracyahatana. Ahubwo kumuboroka, Element kukuboroka yarihanganye. Ariko waze Yenda mbabuze. Element nari bubanze nkagushakisha nkanagukubita. Waze. Waza ukabivuga. Biza ngwino hano mwana. Uretse gato. Mission yarafeyinze. Uretse mwibarize, Element ni uwase? Utanuka se kandi nkakugirira Umva nabi. ntutukane, ntutukane. Utanuka se nkagukubita, ngira amahane bazakumbwira. Umva, uyu ntabwo umuzi wowe. Oya, se utanuka. Uyu bamwita Liza. Ndakubajije. Utamubwira. Muzajya Bwa muturuka iyo muturumbutse. Utamutuka akagukubita. Muze jugujugu Kujyana. mwitimbure ku bantu. Liza ntabwo umuzi, araguhonda. Ni ukuganira. Muzajya mubwira amazina y'abantu muzi Reka. Kigali muyaririmba Miss Element. Ibyo birakureba? Nkunda Ko Element. wababaye cyane. Akagenda mukajya Reka mubwira kubwire. abantu gusa. Twe waratunaniye, wirirwa udutuka. Ariko reka nkuba Mubwire. iyo utareba ntuninukiriza, ubwo urireba ukabona uriya muntu wo kuza gushaka Element. Ntabwo wankanga. Ntabwo agukanze, arakubwiza ukuri. No, ariko nanjye ndakumubwiza. Ujye wireba urebe Baba bameze bate? None niwe Baba bameze bamushaka, nkawe. niwe bamushaka. Baba bameze nkawe. Ibaza niwe. Baba bameze nkawe. Ntabwo ari wowe. Ubwo se ako gasatsi wikore kameze nk'ingata, urabona wakanyuza muri harya ni 1.5, 155? Wasanga ariko akunda, ubwiwe n'iki? Kandi yarakuborotse. Yarakuborotse. Amanyamu ufite n'ay'uko. Amaboko yamborotse, yanamborokora. Amanyamu ufite n'ay'uko yakuborotse ntagukubite na telefone ntayikwambure. Ngiyo mbawe nari bukuboroke, telefone nkayikwambura, nkanagukubita. Genda gupakira imodoka gusubiza iwanyu. We indera iwabo se? Urabona uyu nguyu ari gusubira iwabo, urabona yaharegama? Ni indera. Genda umubwire aze ankubite. Sha rwose twe twaramubwiye na Banzovu rwose, umukobwa aratubwira ati ntibishoboka, ngewe nzateka mpaka. Reka na Element, reka na Element. Ko bidashoboka. Reka na Element na yakawagowe cyo nzi cyo yakwemeye, ntago byakunda, ntiyakwemera Niwo nawe. umitiramo se amahitamo? Na yakaburiwe, ntabwo yakwemera. Amahitamo ni ayanjye, igo igo. Ariko gusa ikiriho ni muca umwana intege. Oya. Oya, ntabwo yazinca. Ariko Ata, reka nkubaze. Ni benshi. Ariko reka nkubaze, Ata. Ibaze nazi. Uvugishije ukuri. Nazicika. Uvugishije ukuri, muretse bimwe by'Abanyarwanda by'uburyarya tugira no kubeshya no guteka imitwe, urumva, no kwankuraje abantu mu bintu ubibona Mu ko bintu bidashoboka. bidashoboka, kwiye. Kugira ngo bagumye bata umwanya wo kugira ibyo bakora bibafitiye umumaro. Uba uvugisha ukuri, ubikure ku mutima wawe. Icyo nzi cyo kuba ariko kuri kwa mbere usohoye mu kanwa kawe mu mwaka, uyu mukobwa wamwifuriza kugumya gushaka Element? Oya, vugisha ukuri, vugisha ukuri. Ukuri kwanjye. Ih. Icyo nzi ni uko nta kidashoboka. Yes, urukundo rujya aho rushatse. Kuba yarakunze Ere ntabwo ari ikosa yakoze, si n'icyaha. Waretse uburyarya wa Ntabwo ari bwo. Abantu mwese muhite mumenya ko aka gakobwa ari akaryarya. Ubu murumva ibintu karimo kabwira undi mwana. Mwibarize ahubwo se ni agahato niba mukunda ngo nawe ankunde? Urabura kumugira inama ngo agende ahantu mu cyaro yaturutse, avane ingemwe inaha n'imbuto mu dufaranga mumuha, agende ahinga uturima tw'igikoni, ajya acuruza imboga n'insenda. Urimo kumushuka ngo najya gushaka umuntu wibereye muri 155. Ntabwo umuntu usuhuza mikoro, ntabwo urakunda umuntu ubona ko nyine akurenze, ubona ko nta hantu mwahurira gusa, ariko ukamukunda. Kuba wamukunda no kuba wamwifuzaho ibidashoboka ni ibintu bibiri Ubwo bitandukanye. ni iki se ko bitashoboka?